Yes, ngira ngo buri muntu wese uri ahangaha azi kugera ahangaha tumayiningira bahita kuri dashboard. Ufunguye application ya Pi Network uhita ugera ahangaha. Reka rero dukande kuri turiya tudomo dutatu two mu nguni turebe ahantu tutwerekeza. Nkwereke verification ugomba kuba warakoze, niba utarazikora umenye ko ari ngombwa kuba uzikora. Reka dukandeho, hanyuma twakanzeho haje izi nyandiko, turakanda hariya hasi handitse profile. Tumaze gukanda kuri profile tuje ahangaha. Reka nkwereke hano hejuru handitse mateso rimwe rimwe, iyi ngiyi nawe uzahasanga ibihanditse. Iyo niyo bita invitation code, niyo ushobora kwifashisha ugiye gutumira umuntu. Reka rero twirebere izi verification uko ari eshanu. Mbere na mbere turabanza tubone phone number verification, tubone Facebook verification, tubone email address, tubone identity verification KYC, tubone password. Ibyo byose imbere yaho hariho utuntu twa vi tw'icyatsi. Nugera ahangaha ugasanga udafiteho utu tuvi tw'icyatsi, account yawe izafite ikibazo. Shaka umuntu ugufasha kugira ngo ukore aya ma verification yose, nibwo account yawe uzaba wizeye umutekano wayo.